bariya baba barateye inda. Uwimabera Anastasi ni umuturage wo mu karere ka Muhanga, akaba ari no muri komite mpuzabikorwa y'ubutabera mu karere ka Muhanga. Anastasi avuga ko kuba abana baterwa inda bakiri bato mu karere ka Muhanga ari busanga bagaragazwa gusa, nyamara bazi bateye ntibabashe kuba bagaragazwa. Nibi navuga ko bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze babigendamo biguru ntege, ndetse n'ababyeyi bamwe na bamwe banga gutanga amakuru ku baba bateye abo bana inda. Hariho nkaho babaga batashyize imbaraga mu gukurikirana bariya baba barateye inda abangavu. Bigaragara ko hari ibyo badaha umwanya kubera ko bafite rwinshi birukankamo, cyangwa se na ya miryango hari ubwo baba badasobanukiwe n'uburyo bakwitwara bitewe na wakana k'abakoze icyaha. Muri rusange ngo yabateye abana inda batabonetse, ngo usanga nabo bana baba babonetse batabona ubutabera nk'uko bikwiye, nk'uko bivugwa n'Uwineza Chantari umuhuza bikorwa wa maje mu karere ka Muhanga. Yabateye abana inda batagaragara, ntabwo ubutabera bw'abo babana buboneka, ntabwo abona ubutabera kuko wakoze icyaha agomba gufatwa agakurikiranwa akaryozwa ibyo yakoze agahanwa ndetse agatanga n'indishyi. Iyo rero batagaragaye ntabwo icyaha gikurikiranwa adahari, ndetse noneho kuzashyirwa mu bikorwa ntibishoboke. Niba urukiko rumukatiye igifungo ntibamubone ngo afungwe, niba hari indishyi yatsindiye akabura, noneho akabura n'umutungo, umutungo ugasanga ntuhari nibura ngo uvemo n'ubwishyu. Ku bijyanye n'iki kibazo ndetse n'ibindi bituma umuturage atabona ubutabera nk'uko bikwiriye, nibyo umushinga umuryango Ihorere Munyarwanda ushyira mu bikorwa, akaba ari umushinga uhuriweho na HDI, GRID na Rwanda Energy Forum mu guhuriza hamwe abari mu miryango itari ya leta n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze mu kuvugutira umuti ibi bibazo. Ngo rero ibibazo ubwo bigaragaye by'aba bana baterwa inda, icyo twebwe nka imuro yakora ni ukwegera imiryango ifite aho ihurira cyangwa ifite inshingano muri zo gukurikirana ibyo bibazo, kugira ngo irusheho kunoza ubuvugizi bakorera ku bashinzwe gukemura icyo kibazo, ariko kandi n'ubuyobozi. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri ako karere, avuga ko hari icyatangiye gukorwa mu gushakisha ababa barateye inda abo bana mu mirenge yose. Ubu ngubu dufite imibare turimo gukurikirana muri buri murenge abo bana bose batewe inda n'abantu bakuru, mu buryo mu by'ukuri bigaragara ko ari ikibazo kandi nk'akarere tudashobora kwihanganira, kuko bidindiza mu by'ukuri iterambere ry'uwo mwana, bisubiza inyuma mu by'ukuri iterambere ry'akarere muri rusange. Icyo rero dufatanyije n'inzego z'umutekano, dufatanyije na police, dufatanyije na RIB, twaragitangiye gushakisha abo bantu, ndetse harabamaze gufatwa, yenda naza kuza gushaka imibare, ariko harabamaze gufatwa. Mu karere ka Muhanga abana b'abanyeshuri bagera kuri 243 batewe inda mu gihe cy'amezi 7 mu gihe bari mu rugo kubera COVID-19, nibo bigaragazwa ko babonetse muri aka karere ka Muhanga, ariko ababateye izo nda ntibabashe kuba baboneka. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda.